Anje kubasuhuza abakunzi ba Potere Happy TV aho muherereye hose ndabakunda cyane. Amazina yanjye nk'ibisanzwe na Apostle nkunda wose Happy. Imana bamera umugisha habwirwa benshi hakumva beneyo niko umunyarwanda yaciye umugani. Imana ibamera umugisha aho muri hose kandi nukuri nutera intambwe ukaza ndahamya neza ntashidikanya uko Imana yampamagaye ikantoranya ikanshiraho kuba umukozi wayo kugira ngo mbafashe ikantuma kuri mwebwe. Reka nkubwire ngo nuhaguruka uri buze kwakira igitangaza. Wowe tera intambwe nibyo nakubwiraga, uzuhure n'amavuta adasanzwe, wakire kuboka, wakire ibyawe, wakire imigisha yawe, uve ku rwego rumwe ujye ku rundi, uve mu buzima budafite ishusho ugere mu buzima bufite ishusho, uze bisobanuke. Reka nkubwire, hari umugabo bita Daniyeli yarasengaga Imana, yari umukiranutsi, nta cyaha yagiraga na gitoya imbere y'Imana, yareraga, ariko ngo arasenga amara igihe kinini yarasenze, yakira ibisubizo, yakira igisubizo ku munsi wa mbere, amara iminsi 21 atari yabona igisubizo. Haleluya! Agisenga kandi igisubizo cyaraje ku munsi wa mbere. Ubundi biratubwira ngo umunsi umwe ku Mana ngo kuri twebwe ni iminsi 1000, n'umwaka umwe ku Mana kuri yo ngo ni imyaka 1000. Bivuze ngo rero nawe fata iminsi 21 ku Mana nawe yiteranye. Yari amaze igihe kinini asenga ataruka afite icyaha, nta cyaha yagiraga, yari umukiranutsi, n'Imana imwirahira pe ku buryo n'abamarayika bari babizi, Imana ibibabwira. Ariko Daniyeli ngananirwa kwakira igisubizo, aragumya arasenga arataka. Kubera iki yagumye gusenga agataka? Nta gisubizo yari yakabonye kandi cyari cyamanutse. Ngarika Imana ngiragumya yumva gutaka kwa Daniyeli, yumva gusenga kwiwe, irabate se uyu mugabo ko namusubije niki gituma agumya gusenga? Aho ngaho ndavuga hari n'abantu bango ngende umukiranutsi ngo nyengo nakisengera. Reka nkubwire nshuti yanjye, ukeneye abagufasha ngo nuko Imana yohereza marayika ngabohora ibisubizo bya Daniyeli, abyambura ubumedi n'ubuperesi. Hanyuma ngo nuko haleluya haleluya Daniyeli yakira igisubizo ku munsi wa 21 kandi yarasubijwe ku munsi wa mbere. Bishatse kuvuga iki rero? Reka nkubwire, ushobora gusenga ariko Imana ikagusubiza, ariko ibisubizo byawe bigafatwa. Ukeneye rero guhura n'umuhanuzi w'Imana akagusengera ukakira ibyawe bye bikabohoka, byaraboshwe mu izina rya Yesu. Reka nkubwire ngo muri iki gihe Imana ntabwo icyohereza haleluya abamarayika, cyokora ishobora no kubohereza mu iyerekwa, ariko nta kibazo. Ubwo nimukoherereza nabyo reka mbivuge uzabura umunyamahirwe, ariko tera intambwe uze nshuti yanjye. Ntabwo buri wese Daniyeli, impamvu Imana yohereje marayika mwiyerekwa mu nzozi yarotaga nuko Daniyeli yari asanzwe ari umukozi w'Imana kandi afite impano z'Uwiteka. Yarangiza Imana ikaza kuvugana nawe kuko yari umunyamwuka, yarangiza akaza marayika akaza kubonana nawe. Rero reka mbabwire ngo ntabwo ari buri wese ushobora kuba marayika yaza ngavugane nawe, cyangwa ntabwo ari buri wese ushobora kumva ijwi ry'Imana, cyangwa ntabwo ari buri